Atize ngira ngo mu buzima bwe we mu kwiga afite masters muri science, maîtrise muri science. Mu byo yize ibi nabyo birimo. Fata ngaha akanyanga iri mu ishashi ihambiriye ku mashuka na supaneti, ayamanuramo hasi. Kanyanga y'imbandure akiranga yitonze. Kumbe kanyanga yagiyemo hasi, ayigiyemo hasi mu gitiyo cy'amazi. Ntabwo nzi agamije iki. Yabwiye Ricero ngo yamufashe agatuma abona amazi. Ricero aramusuzugura, Ricero aramupinga. Kumbe hakuno hari uzanye wisila yamuvanyeyo, azi ko abonye imari. Iyi mari yonyine ni imari igiye kumwambutsa igihugu, imukoranga muri gereza muri sona. Sasuye nawe ahari canya hakuno, ikibiriti kirakunda, ni umwambi. Yabanje kurasa imyambi ya mbere yanga. Kanyanga y'imbandure ni nka peteroli iraka, ni nka parafini iraka. Manukamo hasi muri ya tiyo. They got Whistler. Bafite Wisila, baramuzanye. Wisila ni imari yishe umwana wa meya wa Panama. Barwaniye mu kabari umangaha wa muriro umanutsemo hasi umuriro. Gereza iri ahangaha nta mazi bafite. Decide this. You decide nothing. Ahangaha njye mfata umwanzuro, we nta mwanzuro ufata. Uri iki se? Uri iki? Nta mwanzuro ugifata, nawe uri ubusa nkatwe twese ahangaha. Kumbe yatiyo Live, Ligero. You're done here. Yakanyanga agiyemo hasi. Ko bigaragara hakuno hasi amatiyo y'amazi yarafunzwe, ntabwo amazi yabuze mu bundi buryo, reka reka. Yakoze ameze nka tekinike kugira ngo bace imbohe imbaraga zo kwikontorora no kwishyira hejuru, bazikupira amazi yose ya gereza. Hasi yaraturitse, hano hejuru birumvikana ni Michael ubikoze, afunguye amatiyo y'amazi bari barabannye hasi akoresheje kanyanga iturika. Bakiraho amazi babuze, dore ngo amazi araza ndani muri gereza. Yabibwiye Ricero aramupinga, none arabikoze. Ricero yamenye ko byanga byakunda Michael ntabwo yamubeshyaga, amazi yayafungura, dore ngo aracomoka yo hasi n'indobo. Akoze akazi gakomeye, atabaye Ricero, amukije intambara y'izindi mbohe zose zari zigaragambije. Tayari gereza ahangaha ijemo abahanga benshi, kandi bibutse ko n'abahanga ubu ni Mahoni, Beriki, Tibaga na Michael Scofield nyirizina.